mbega umukobwa uyu mukobwa yariremye cyangwa ndabonekewe se ni iki? Uyu mukobwa ko ntamuzi muri karitsiye nuwahe? Ariko sha aryenye tu, aryenye uyu mukobwa ntabwo azancika azaba wanjye, ntabwo nzabyemera. Reka nigire mu gasiporo nkomeza agasiporo. Mana we, mbega ibibero, mbega amata. Jamani, sawa kabisa eba. Hari ibintu mbonye eba, umutima wanjye wuzuye ibyishimo. Ibyo bintu ko numva bikomeye aho bigize, naho uza n'umuntu usanze mu rugo n'umusuhuze. Umva nkubwire muvandimwe wanjye. Data we. Mbonye umwana. Agire ngo asa na Bikira Mariya we, afite amaguru. Ni nka inyana iri mu gihongoro. Afite amatama. muri uwo mukobwa kwasaga nka Bikira Mariya. Umva, afite amaguru, afite amatama. Yababa noneho imisatsi ye iragenda ikagwa inyuma mu rwakanakanaro rwo mu bitugu, nkavuga nta hantu kabisa. Umva reka nkubwize ukuri, naye narihagazeho ari kuriya we ntago ashobora kuzancika. Aragushituye kabisa byanyabyo. Bega umwana, ariko tekereza umwana wambuje gukora siporo man. Uzi ko nahagaze nkamureba nk'iminota nka 30, mpagaze gusa mureba. Amahirwe nageze nawe yagendaga gahoro mama. Ntinyana y'umutaviri gukimbagira rwose. Wigeze umuvugisha hose? Wapisha, ntabwo namuvugishije yihutaga. Nanjye ubu byancanze mwana. Ariko atuye muri iyi karitsiye, byanga bikunda nzamubona kuko nta wundi mukobwa basa. Sha nawe numubona rero kamugira inama. Numubona uzahita urumuvuga. Umva nimubona nzabimubwira, ariko ikintu ngomba gukora ni kimwe. Ngomba kumubinda paka nkamenya ahantu ataha. Yego. Kandi byanga bikunda nzamugeraho. Ntabwo azancika uko byagenda ko. Mbega umwana we. Barusanga umubona se cyane ubwo. Nibwo bwa mbere nari mubonye. Nibwo bwa mbere nari mubonye. Nibwo bwa mbere pe sinkubeshye, ni nawe wa mbere mbega kana k'Imana. Ewe. Noneho afite amaso. Uwo mubonye wavuga uti kabisa handeba. Abandi bita amaso y'inyana. Have byihoresha. We ntabwo umuzi wowe se kutamubonye ubundi wowe wabuvuga iki? Byihorere. Ahubwo Imana reka nkubwire manager. Ikintu ugomba gukora cya mbere nuko uriya mwana ari mu biganza byanjye. Mu biganza byawe. Cyane. Ya. Ari mu biganza byanjye kabisa. Weho rero ukimubona uzahita ufatiraho, atari ukuvuga ngo yihutaga, atari ukuvuga ngo iki, uzahite ufatiraho mwake nimero rwanagusura muka. Ntindizwe no kongera guhura nawe, birahagije gusa. Niba ari muri karitsiye muzahura hano baguvuga sante. Irengero rye ko naribonyera. Bacha. Ese nge ndi umwana. Ntabwo uri umwana. Ntabwo ndi umwana. Ubwo washigutse noneho ibintu noneho ni amahoro. Ubwo washigutse umwana wagushiguye nanjye nshaka kumubona nkamureba. Oya uriya we. Shaka umva. Ndaritera tu. Ndaritera. Ntabwo nabyihangana. Cyemezo uragifasha ugiye kugira umuntu mu rugo nawe. Ibyo ni ibintu byoroshye kuruta imfubyi bibwiriza kuri. Wowe turiza uzabibona. Bro rero inama yanjye nakugira, biriya bintu byiteho bikurikirana. Nawe uzana umwana mu mago, umushyire mu mago akubere mama w'abana bawe. Niko bimeze. Biriya mama w'abana bawe nta mpamvu yo guhora uri ingaragu nawe umuntu w'umugabo ujya mu bandi bagabo. Sasa rero nanjye reka nkomeze amasomo, nawe mfite examen ku munsi w'ejo. Kandi courage. Amasomo meza. Courage kabisa. Ese mana, ese koko ubu bagiye kunsohora mu nzu, ndazibandwa nzerekeza he?
kandi Rodi nawe ngo ntiyandeba agakunda umugore we, nta kazi mfite, ibiryo mu nzu ntabyo. Ese mana basi wampaye n'umusore cyangwa ukareba umuntu ko kumpa wo gukura ibyinyo, amukura ibyinyo areba ko ubuzima bukomeza, cyangwa se mana nk'umusore w'ingaragu ndebe ko ubuzima bumfasha. Iki cyose kirambaza iki? Wasanga cyasinze kikaba kigiye kumpagiraho. Amakuru ya sha ebana ndishimye kabisa, ndanyuzwe. Nari maze iminsi nkubona ariko narabuze ukuntu tuzabona, none turongeye turahura. Mbona Ya wambonye twigeze guhura ndi muri siporo, ndakwitegereza ndakureba, ndavugana uyu mukobwa ndumva anyuze uyu mutima, rero ndumva nshaka ko twahuza ibiganiro nge nawe. okay. Byiza. Ya none se ahubwo nagusaba akantu kakanyemerera Agaki twamanukana hano hepfo, kubera ko ntabwo twaganirira mu muhanda, basi tukaganira. zaba zijye ntabwo ndi muri urwo rwego. Niba bashaka kunjyana iwawe mu rugo? Ntabwo mvuze mu rugo, ndumva nifuza ko twajyana hariya kuri bare tukicara, basi tugasangira n'agafanta ariko tukaganira pe. Okay, nta kibazo. Ya murakoze kuba mubinyemereye, sinzi nimba twagenda. Nta kibazo. Umuvandimwe wanjye rero, inshuti yanjye, ni ahangaha nakubwiraga niho twari tugeze. Urabona hano hose niho nari nkuzanye, reka twicariremo hano twiganire. Hari icyo bitwaye? Nta kibazo. Murakoze cyane. Karibu. Karibu. Wicare tuganire. Umeze neza rero? Meze neza. Uranywa iki se wakoze? Ndanywa kamusiteri gakonje. Konje? Okay. Seriveri? Seriveri? Nzanira amusiteri konje na turubo ishyushye. Okay. Yes. Kira rero. Cheers. Tugeze rero aho duturije, nifuzaga kukugezaho icyifuzo cyanjye kandi kimaze iminsi kinshengura umutima. Burya narakurebaga nkumva ndagukunze umunsi twahuye bwa mbere,
ntabwo wowe wambonye ariko ngewe narakubonye ndakwitegereza. twahuriye he Yana- yari ubwa mbere nkubonye. Nabikubwiye nari ndi muri siporo uncaho ndakubona. Nimba wantega amatwi ukanyumva byanyura. mbwira nta kibazo guteze amatwi. Nasanze ari wowe ubereye umutima wanjye w'urugo rwanjye, ndumva twazibanira. Naragukunze pe. nkunze Ya ari ubwa mbere duhuye. ya sinavuga ngo ni ubwa mbere twari duhuye kuko nari nsanzwe nkubona. Naho ubundi ndagukunda pe, kandi ndumva nkeneye ko wambera umufasha ubikwiriye umufasha cyane. ari ubwa mbere duhuye. Ya rwose ndumva nshaka kuzagutetesha nkagutonesha ukaba icyifuzo cy'umutima wanjye, kuko urukundo nkukunda mani nanjye ubwanjye njya ndureba rukanshanga. Ndagukunda cyane pe. Ya ngewe ntabwo ndi mu rukundo, ntabwo byashoboka. kubera iki bitashoboka kweli? Waretse nkagukunda ukambera ntabwo umukunzi. tuziranye, ni ubwa mbere duhuye. nawe nkunzi n'ubwo uri kumbeshya ngo uranzi. Kumenyana se bisaba iki mukunzi wanjye? Ko kumenyana ari uku, tugomba kuganira nyine, kandi nzi neza ko ntacyo uzamburana. hagarika kunyita umukunzi kuko ntabwo Sorry gato, umuntu arampamagaye, reka nze gato ndaje reka mwitabe. mama yajyaga mbaza amafaranga, none mbonye ATM. byanga byakunda uyu nguyu ndava hano ambereye. Sinagutindiye se ra? oya ntabwo ari cyane. Ni umuntu wari umpamagaye kandi byari ngombwa ibyo tuvugana ko byari ingenzi. Ya none se ibyo nakubwiye wabitekerejeho base? ndaza kubitekerezaho. Uraza kubitekerezaho rwose, genda wicare utuze ubitekerezeho pe. Ngenda gukunda pe, kandi ndashaka ko winjira mu mutima wanjye. Ndumva nshaka kuzambera byose, sibyo? nta kibazo rwose. Ukambera ibyo nifuje mu buzima, sibyo? nta kibazo ndabitekerezaho. Ya ndaza kuza kubwira igisubizo. urakoze cyane. Ya amakuru se mwana? Kuri ni meza. Urashima Imana? Ndashima Imana cyane. Iminsi myinshi ba Kuri twese wari umeze neza. cyanda ndashima Imana ndakomeye. Shiwe nakubonye uri kumwe n'umwana. Uramwanishira wawe. Uri ahubwo we muvuga. Uga ni icyomoro cyanjye sha. Uriya mwana aramubonye kikamubwira. Kandi ubu wasanga arizo nkuru waruje kumbwira. Jewe uriya mukobwa nyine nabonye ari umukobwa ugerageza kuba afite indangagaciro. Uriya mukobwa rero mwana ni mwiza mwana. Urakunda Umukobwa ararishira n'amafaranga akayanga mwana. Nta bintu ajya kwiguraho nk'ibitabo nyine agasanga amafaranga. Sha ni ukuri kw'Imana pe, nayo namuhaye ejo bundi. Ayo namuhaye mwana, uzi ko yayoherereje mwana umuryango we, yayohereje famiye mwana. Waratomboye ntabwo wahuye n'abanyakigali. Uriya mukobwa ndamukunda. Ndumva nabonye afite indangagaciro. Ni umwana nyine ushobora kuba ameze nk'uwarizwe. Yego. Uriya mukobwa ngomba kuzamugira umugore uko byagenda kose. Uriya mugore ndamukunda, kandi icyo nzi cyo ni umukobwa mwiza cyane ntazigera nitesha. Tekereza umukobwa uvuga uti nkuhaye 20,000 ugenda unywa amata mwana, yarangiza akavuga atonya. Cyakora waratomboye. Ibyo umugana we Ni nka ya ndirimbo ya King James. Naratomboye. Ibyo waratomboye uriya mwana n'akana. Naratomboye. Ahubwo ndabona nampamagaye ba. Reka mwitabe. Allo? Oui. Ni sawa be, umeze ute? Urashima Imana? Gute byagenze bite? Barayitanga gute hoya? Reka nze nkoherereza amafaranga mani uyishyure nta kibazo. Oya none se waretse kubihanza kuri wowe nawe amafaranga nkajya gushaka inzu. Ukajya kuyishaka?
nese nyakoherereje hari ikibazo ukishyura inzu oya mfite ntukivune reka wowe nawe aho ngaho ubona amafaranga tuzajya gushaka Sheri ni ukuri ko Imana urabizi ntacyo nakwima pe zinga imyenda yawe uyishyire mu ntuza mu gikapu uyitunganye uze nta kibazo urakoze sheri wanjye sawa urumva agiye no kuza hano mu rugo ya mu bana byarangiye azaba umugore wanjye uriya mwana ni imfura cyane reba umukobwa mpaye amafaranga ngo yishyure inzu akambwira ngo hoya ngo ndeke kwivuna ubwo si wo wamunganya iki ninde mukobwa wo mu mujyi wa Kigali wigeze ubona wagukorera ibintu nk'ibi ukamuha amafaranga akayanga nayo ko uriya mwana byibura n'iyo umurebye n'imitambukire no mu muhanda iyo umurebye ubona ko ari umwana nyine ushobora kuba nyine uburere afite nyine ahantu akomoka ntabwo ari ahantu oya afite uburere ababyeyi bamuhaye ntabwo ari gusa Imana yaramumpaye ni ukuvuga ngo mugiye kuba mubanye nk'umugore n'umugabo ya urumva bamwirukanye mu nzu muhaye amafaranga arayanze ubwo yanze rero ansabye kuza hano ngo abe ari kumwe nawe nanjye hano ashaka inzu ni nabwo tuzapanga ibintu byo kubana neza wakira rero mugiye kubana mu rugo nyine uvuga ati nubatse urugo umugore ndamuzanye oya ahubwo gahunda ukuntu zimeze mu gihe ari gushaka inzu yaje hano mu rugo ngiye gupanga nawe gahunda zo kubana nawe dukora igikwe mukorere igikwe mushimishiriza ababyeyi uriya mwana mugomba oya ntabwo natinda so rero muvandi mvana yici hano mubaza amakuru sore menye ukomeze urumva wisunyakiriza inkuru y'uko ugiye gushinga urugo we ni munabana bigakunda uzamamagare tunasangire n'akantu wabyihoreye mani ko ari nawe uzanyambarira mu bukwe mani sawa rero mani kureka cya asante kabisa sawa urakoze ya kamuhamagare ubwo numva harageze gahunda nyinshi cyane Halo ya umeze ute ugeze he se basi ni ukuri ngwino pe nta kibazo gusa ntabwo hakinze ni karibu reka mubwira uriya mukobwa rwose uko byagenda kose njye ngomba kuba ndi kumwe nawe pe kuko n'ubundi aramutse ngiye kure nazamubura kandi mubuze naba mbuze umwana we mbega umwana Akimana yampuje nawe yarakoze kabisa niyo mpamvu nanjye nzamutetesha nzamukorera buri kimwe nzamukunda kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwanjye ku buryo nta kintu na kimwe azigera yicuza urukundo nzamuha rurarenze ariko sha burya koko Imana niyo yamumpaye pe umwana amana amafaranga n'ibihumbi 50 nkamuha ibihumbi 100 akanga aba abanyakigali rwose upfa kumuha ibihumbi 5 biba birangiye sha icyo nzi cyo ndi kumwe nawe forever ahubwo si uwo si we ni karibu sheri baje ya ibikapu byakuvunnye cyane ukuri pole basi mama mbanze nkwakire ba wicaye aho ngaho mbijyane mu cyumba gato ndaka mbega ngo ndahirwa ubu rero uyu nawe azi ko nzava muri uru rugo reka nze nkore iyo bwabaga ngume muri iyi nzu ahubwo reka ndebe uko njya mu cyaro nkore uko nshoboye kose
nzagaruka ubundi ambera umugabo. ya se kumva nasi uri gutekereza byagenze bite? Oya, ni kwa kundi umuntu aba atekereza ibibazo bike bike. Oya wigira ikibazo wumva utuje rwose ndahari kandi si byo se? Ya nta kibazo, tuza wisanzure, hano ni mu rugo ni iwanjye rwose nta kibazo pe. Yego ariko nubwo ndi hano ndi gutekereza ko mpanga kujya mu rugo kubasura. Urashaka kujya gusura mu rugo uyu munsi cyangwa ikindi gihe? N'ejo nzajyayo. Oya nta kibazo, ndaza kugushakira amafaranga y'itike uzajyana. Hari n'ubundi buryo ndi bubigenze, uzamere n'umubyeyi akantu. Yego. Yego.